Urukundo ruratangaje. Biragoye cyane kubona urukundo rw'ukuri. Ariko se bigenda bite iyo uhakaniye umuntu nyuma ugatangira kumwiyumvamo? Guterwa indobo birababaza cyane, bishobora gutuma umuntu yumva acitse intege ndetse biragoye ko umuntu wahakaniye yazasubira inyuma akagaruka kongera kugusaba urukundo. Hari abantu benshi rero bafite ikibazo gikomeye, ushobora kuba hari umuntu wateye indobo ariko noneho ukaba usigaye umwiyumvamo. Ntabwo ibi ngibi ari ibidasanzwe, bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye, hamwe n'impinduka zigenda zibaho mu buzima. Dore uko wakwitwara mu gihe uteye indobo umusore nyuma ukaza kwisanga umukunda. Mbere na mbere ugomba kubanza kuzirikana ko umusore ajya kuza kugusaba kumukunda yabitekerejeho igihe kirekire, ikirenzeho kandi aba yifitiye icyizere ko bizacamo. Iyo rero umusubije inyuma ukanga icyifuzo cye arababara cyane, nyamara kuba nyuma watangira kumwiyumvamo si ikosa, gusa ugomba kumenya ko nawe ashobora kuba atakigukunda nka mbere. Ushobora kuba waramuhakaniye kubera impamvu runaka, wenda warumvaga utamukunda ku buryo yakubera umukunzi, hari imyitwarire runaka umuziho itari myiza, utinya guhemukirwa mu rukundo, ufite ubwoba cyangwa ibindi byinshi. Hari abasore rero bumva oya nyine bakayifata nka oya wavuze ubihagazeho, wabitekerejeho kandi ukomeje. Hari abasore rero bumva oya nyine bakayifata nka oya wavuze ubihagazeho, wabitekerejeho kandi ukomeje. Aba bubaha umwanzuro w'abandi kabone n'ubwo waba ubabangamiye. Umusore umeze uku rero ntabwo wahita uza ngo umubwire uti noneho niteguye kukubera umukunzi. Ushobora gusanga yarakomeje ubuzima, yarakwibagiwe cyangwa se yarabonye undi mukunzi. Ni byiza rero kudahubuka. Hari n'abandi basore batava ku izima urabahakanira ariko bagakomeza kukwandikira, bakaza kukureba ndetse bagakomeza kukwitaho. Aba baba bifuza ko wahindura ibitekerezo byawe maze ukabemerera. Nyamara kandi aba nabo bashobora rimwe na rimwe kugira amakenga, bibaza icyahindutse gituma uhindura umwanzuro wawe. Nabwo rero bivuze ko niba yarakomeje kukugaragariza urukundo, bizakorohera guhita ujya mu rukundo nawe ngo ni uko usigaye umukunda gusa. Birumvikana ko uhangayitse wibaza niba wabimubwira maze mugatangira urugendo rwanyu, ariko nanone ufite ubwoba ko atakigukunda. Ugomba rero kubiha umwanya ukabanza ukamenya niba koko akigufitiye amarangamutima y'urukundo cyangwa niba yariyakiriye agakomeza ubuzima. Mu gihe yakomeje ubuzima biragoye kongera kumugarura mu murongo wo gukunda. Niba ufashe umwanzuro nk'uyu, menya ko harimo imbogamizi nyinshi ndetse amahirwe menshi ari uko ushobora gusanga uyu musore atakikubona nka mbere, atagishishikajwe no gukundana nawe. Mu gihe bigenze uku rero komera kandi wihangane. Nanone kandi mu gihe umusore wakatiye akikugaragariza urukundo ni byiza. Aha uba ufite amahirwe yo kuza umeze nk'aho wemera icyifuzo cye maze bikakorohera. Nyamara hari n'abandi bakomeza kukwitaho ariko mu by'ukuri atari amarangamutima y'urukundo abibakoresha, ahubwo ari nk'uburyo bwo kukwiyegereza mu rwego rwo kugira ngo niba mutabashije gukundana byibuze mube inshuti. Iyo bimeze uku rero ni byiza kwitonda. Ushobora kugaruka usanga umusore atakigukeneyeho urukundo, ahubwo akubona nk'inshuti ye bisanzwe. Ni byiza kumenya ko urukundo rwuzuye amayobera menshi. Uyu munsi ukunda umuntu ubona nawe yagukundaga, ariko wamusaba urukundo akagutera indobo. Utera umuntu indobo nyuma y'igihe ugatangira kumukunda, ibi byo ni ibisanzwe mu buzima, ariko icya mbere ni ukumenya uburyo ubyitwaramo. Ndabashimiye, mwakoze kubana natwe.